twongera kuba ikaze nkuko twayobwiye twamaze kuba tugaruka ni Jeanne Paul Dushime na mugenzi wanjye Kreci twakiriye umutumirwa kuva muri Federation y'umukino wa volleyball hano mu Rwanda FRVB twababwiye ejo bundi ko bamaze kudutangariza ko tariki 28 z'uku kwezi kwa 10 nabo basubukura imikino ya volleyball ibiro bigatangira kuvuza ubuha ariko by'umwe ariko dufite umugabo w'intarumbi ko aratangira bibwira kuko ni umuntu mukuru cyane baranamuzi cyane abakunzi ba volleyball ya murakoze cyane nitwa Dalbert Mfashimana abandi umunyamabanga mukuru wa Federation ya volleyball Dalbert tuguye ikaze cyane murakoze cyane nishimiye kuba ndi kumwe namwe muri BTN ngira ngo wenda ikibazo cya mbere ntago turi butinde ahubwo turakubaza championa igiye gutangira imyiteguro muyigeze hehe yaba ari nkamwe nka federation cyangwa se ama equipe niba mwarakoze mwararebye uburyo ama equipe wenda agomba kuba yakwitegura imyiteguro igeze hehe muri rusange imyiteguro irimo kugenda neza igeze kure amakipe yose yamaze gupimisha abakinnyi bayo ndetse yatangiye imyitozo cya kabiri nuko gutegura bisa nibigana ku musozo twamaze kubona hoteli bazabamo guhera tariki ya 27 ko bazakina baba muri hoteli imwe amakipe yose akava akajya ku kibuga agasubirayo hanyuma imikino ikazabera kuri Petit Stade kuko ibikorwa birimo gukorerwamo uyu munsi twagiranye ibiganiro na RBC ndetse binyitumye na Ministeri ya Sport ndetse na RDB nyuma twemeranye yuko icyo gihe kizajya kugera abarabonye ahandi bakorera ibikorwa bakora ku ngubu Petit Stade bakayitanga rero tuzakoresha Petit Stade dukoreshe na cya kibuga cya NPC hanyuma imikino itangire kuri 28 irangire kuri 31 Darbe korohereze cyangwa se n'abakunzi bacu wongere utubwire forma twayibabwiye mu itangazo mwigeze kuba mutumenyesha ko ama equipe azakina ariko ongera wibutsa abantu ese ama equipe yose azongera kine muzahera muri playoff umeze bite nibyo muri federal muri mu gice cy'abagabo twari tugeze kure twenda hari hasigaye ijuru nimwe gusa hanyuma tukajya muri playoffs mu cy'abagore twari tugeze twari turi mu mikino yo kwishyura ariko assemblée générale amakipe yose yaganiriye ama twemeranya ko tuzafata amakipe ane ya mbere aho byari bigereye none ayo makipe ane ya mbere azakina yose ibyo twita round robin hanyuma ni barangiza amakipe atonde ko bikurikijwe nuko bagiye batsinda iya mbere n'iya kabiri bihite bihatanira igikombe iya gatatu n'iya kane bihatanira umwanya wa gatatu ubwo ni mu bagore no mu bagabo noneho wenda tumaze kumenya ko gahunda zimeze ese ibihembo bihagaze bite nkuko ejo ndi twarimo twumva basubukuye bagenda batubwira uko bimeze ese unatubwira hari umuterankunga ushobora kuba azagaragara mu isubukurwa ry'imikino dore ko hari aho twigeze kumva ko mushobora kuba hari abo mwarimo muganira nibyo dufite umuterankunga ariko tuzamutangaza mu gihe kiri imbere muri press conference tuzamubatangariza rwose ariko hari n'abandi baterankunga bato bato ntago navuga ko ari batoya bagiye batanga inkunga ntoya nabo bahari babiri ndetse hari na bitangazamakuru tukiganira ku buryo tuzajya kugera kuri uriya munsi dufite urutonde rutari rutoya rw'abafatanyabikorwa ibihembo nk'uko mwarimu bivuze rero ikipe ya mbere izahabwa miliyoni ikipe ya kabiri ihabwa 800,000 ikipe ya gatatu ihabwa 500,000 turimo kureba tuganira n'umuterankunga rero niba n'ikipe ya kane tutayihemba ariko byo ntabwo byari byafatirwaho umwanzuro ariko ibihembo ubundi uko byari biteganyijwe n'uko ngoko ikindi wenda nakubaza iyi mikino mwasuye ama ekipe ko mwarebye mubona biteguye nta kibura ese wenda ama ekipe azaza afite babakinnyi yarasanganywe cyangwa naho habaye ibigendanye no kongeramo abakinnyi kuko twumvise ama ekipe atekereza kubikora bihagaze bite byo oya ntabwo ama ekipe azongeramo abakinnyi hazakoreshwa abakinnyi n'undi
bafite ibyangombwa byo gukina shampiyona aho yarigeze ubu ngo abandi bakinnyi bazongerwamo bashya wenda ntabwo mbabarire kukikubaza kuri Gisagara ya Kanaguma Lawrence yagiye avugwa ariko twumvise ko ibyangombwa bishobora kuba bitarakunda neza cyangwa se bitapfa no koroha we bimeze bite ntabwo kesi ye ntabwo nayigiyemo cyane ngo ndebe niba yari afite ikarita mbere y'umudutangira cyangwa ntayo yari afite ariko niba nta karita yari afite birumvikana ko atazakina. Ese wenda sibye iyi gahunda ya shampiyona twumva itomoye ndetse muzanakora press conference ntekereza ko n'abanyarwanda tuzababwira buri kimwe cyose kiri gutegurwa kandi n'ama ekipe yatangiye kwiyo kugenda yisuganya bakora imyitozo nyuma yo gupimisha byagenze neza indi gahunda muri FFVB dufitiye ni iyihe muri rusange y'imikino dufite gahunda nyinshi ari za indoor volleyball yaba ari za beach volleyball ubu ngubu ni dusoza iyi shampiyona ya indoor volleyball tuzaba nyine dutangiye gahunda yo gutegura inteko rusange itangiza sezon itaha byanze bikunze buriya ntabwo yaba mbere y'ukwa 12 kubera ko igomba gutumizwa mu gihe cy'iminsi nibura 30 hanyuma igategura gahunda ya sezon itaha ariko dufite muri beach volleyball imikino twari tukikomeza yo ku rwego rwa Afurika amarushanwa y'amajonjora kugira ngo tuzaboneke igihugu kizahagararira Afurika muri Jeux Olympique muri beach volleyball abagabo bacu bagomba kujya muri Sierra Leone abagore groupe abagore barimo itsinda abagore barimo akaba ari twe turyakira twavuganyaga ko turyakira muri mu kwa 11 kuyu mwaka ariko amamwe mu makipe azitabira yagaragaje ko atari yitegura neza ku buryo twabyigije inyuma bigana mu matariki ya za 22 z'ukwa 12 ubwo nayo nicyo nahitaga ahubwo nari ngiye guhita mbabaza ku bijyanye n'ama ekipe nationale ibyanye wenda ama ekipe byo turimo turayibona ubu ngubu ariko none kuri ekipe nationale zari zifite imikino mu gihe kiri imbere ese bo bazatangira kwitegura ryari muzatangira kubashyira hamwe ryari cyangwa se bo mubafite iyihe gahunda ubu ngubu n'ubundi abatoza bari barabahaye exercice bagomba gukora bari bonyine ariko ubwo twatangiye imikino ya indoor volleyball ikivamo bose bazahita batangira imyiteguro intensive murabizi kubera ko tuzaba turi bukine mu kwa 12 ntabwo twabashyira muri kampu y'amezi abiri ariko ayo mezi abiri bazayamara bakora imyitozo hanyuma wenda bagire kampu nk'iya ibyumweru bitatu cyangwa bibiri ariko bitegure neza mu bijyanye na indoor volleyball ho burya muri volleyball uburyo biteguye habaho umwaka w'amakipe w'imikino y'amakipe makuru senior umwaka ukurikiyeho akaba hari underage groups rero underage groups zirimo zirategurwa mu kwa kabiri no mu kwa gatatu cyokora nabonye kuri gahunda ya KVB nta imwe baduhaye kwakira cyokora tuzitabira turacyaganira na minisiteri ngo turebe ngo ni izihe zizitabira ariko ubwo habamo under 18 na under 20 mu bagore noneho mu bagabo hakabaho under 19 na under 21 uko byagenda kose tuzagira nibura under age imwe twitabira mu bagabo no mu bagore cyane ejo bundi nibwo nabonye kuri tariki 15 zo ku kwezi kwa 10 nibwo nk'uko bitangaje KVB nibwo yashyize hanze calendrier y'iyo mikino cyane cyane iganisha ku bato volleyball tuzi ko hano mu Rwanda ntago ni gake twavuga ngo twabuze ama ekipe y'abato kuko urebye tunabashimira mu bigendanye na secondaire gukorana n'ibigo bigenda neza rwose babi ari mu masantre d'excellence turabizi ko akora ese ibi bihe bya covid niyo mpamvu ugerageza impungenge ntago byazabakoma mu nkokora ko izi ekipe zazitabira nta musaruro zazana cyangwa se nabo bakinnyi muzabasha kubajonjora gute kugira ngo tugende tugiye kwitabira ariko no guhatana bitandukanye no kwitabira gusa birumvikana ko covid yangije byinshi itaretse volleyball na volleyball y'abatoya ariko ibyatubayeho ntabwo twenyine byabaye no ku bandi ndavuga mu bindi bihugu ku buryo rero bitatabera urwitwazo
rwo kuvuga ko tutagira performance nziza ariko uko byumvikana ko ntago bizaba bimeze nkuko iyo covid iza kubitarabaye gusa tuzagerageza gutegura abo bana amahirwe nuko batangiye uratangira gusubira ku ishuri hanyuma tuzatangira kubategura ku gihe ku buryo igice mu rushanwa kizajya kugera baragaruye forme baragaruye esprit volleyball yarabagarutse n'uko navuga ariko byumvikana ko intensité cyangwa se qualité y'umukino bazaba bafite ntabwo iza ntabwo izaba iri nkuko bahagombye kuba barakomeje kwitoza n'ubu ngubu donc umwa ure uyu mwaka hafi umwaka urashize badakora imyitozo byumvikana ko hari cyagabanutse harakandikano yenda nagira ngo mubaze urebye ku rwego rwacu rwa championnat ni championnat ubona ko igende zama ama equipe guhatana nk'ubu tukabona Gisagara tukabona UTB tukabona Reg ziri ku rwego rwiza na APR tukabona arimo guhatana ariko wenda ukareba ukabwa tese equipe enye zigiye ziba nyinshi n'izindi wenda zikaza byaba byiza ese hari gahunda mujya mugirira uyu mukino kuba mwakwagura cyangwa se mwagenda mukora sensibilisation hirya no hino mu gihugu ku buryo umukino ugenda waguka n'aya ma equipe dufite tutazayabura cyangwa se n'ejo tukabona n'andi menshi urakoze cyane rwose ubukangurambaga turabukora cyane cyane tukibanda kubukora tunyuze mu bakinnyi volleyball babakanyujijeho bari hirya no hino mu Rwanda ndetse no mu mahanga ugasanga ni ibintu byiza ariko byanze bikunze hagaragaramo ingorane cyangwa se hagaragaramo imbogamizi ntazi niba ziri muri volleyball gusa cyangwa ziba no mu yindi mikino usanga makipe y'abakiri batoya tuba dufiteho makipe rwose nk'ubu ngubu shampiyona y'icyiciro cya kabiri igizwe ahanini n'amakipe yo muri secondaire usanga irimo amakipe 12 10 mu gihe muri division ya mbere tuba dufite 6 ikigaragara ni uko muri division ya mbere bishaka ubushobozi ikindi kintu ubona gikomeye abantu bakwiye kuzajya bicara bagatekerezaho ntazi niba kiba muri volleyball gusa cyangwa no mu yindi mikino kibamo ni sustainability y'amakipe ntago ndi butinye kuvuga ko uyu munsi mbona mu Rwanda dufite ikibazo cy'uko ikipe ibaho mu kigo runaka cyangwa se mu nestio runaka cyangwa se mu kigo cya leta cyangwa se cy'ubucuruzi runaka bitewe n'uko umuyobozi w'icyo kigo akunda umukino runaka iyo rero habayeho ko umuyobozi ahinduka usanga na bya bindi bihindutse ukibaza uti se bizahora bicya ugasanga rimwe na rimwe ndetse na ya makipe arimo kugenda agira ibibazo byo gusenyuka cyangwa se gucika intege ukajya kubona ukabona twari dufite ikipe ya Rayon Sport Volleyball Club igakina sezi imwe sezi ya kabiri ya gatatu ikabikiyeho ukajya ufite Inatec uretse ko yo wenda umuntu atanayirenganya n'ikigo cyavuyeho ugasanga hari ama ekipe yagiye agenda ugasanga kaminuza igihe kimwe ivuyeho igarutse igiye mu cyiciro cya kabiri ugasanga njyewe hano rero mbifata ibi bintu ntabwo byabaye institutionalize ntibirabaye institutionalize ku buryo niba ari ikigo runaka kivuga kiti twebwe tugiye mu mikino gushyigikira imikino gushyira amakipe bibe atavuga ngo biri bugarukire ku muyobozi uriho ubu ahubwo bibe ari ikintu cyabaye institutionalize ku buryo bizaba na brand kuko mu institusiyo kiriho nacyo kikaba gihari ibi byatuma tunashimira cyane ibigo bimwe cyane cyane usanga ari nk'ibya secondaire bafate nk'urugero nka petit seminaire Virgo Fidelis ya Karubanda uko bagenda bastragulinga kose uko bagenda bagira gute ariko ikipe ikavuga iti ikigo kikavuga iti volleyball ni nka brand bo twafata nka groupe scolaire ni brand iki kigo ni umuco igihugu gifite regardless the headmaster cyangwa se nkangira nkaboneraho cyane nko gushimira urwego nka Minadef ivuga iti sport kuri twebwe
ni it's a requirement, it's an obligation, regardless mu ministeri wabo uyoboye iyo ministeri cyangwa se CDF cyangwa se wabo uyoboye ingabo ariwe, ariko ibi bigomba kubaho. Rero dukwiye kugira ibigo byinshi bifite urugero nk'urwo ngurwo ku buryo tugira amakipe ari sustainable. Ubu ngubu ubundi twajyaga tugira amakipe menshi ya za kaminuza, ariko nk'ubu uyu munsi ugiye muri division ya mbere usanga ikipe ya kaminuza irimo ari imwe, kandi nayo kaminuza yigenga, ugasanga UTB ni imwe mu makaminuza avutse navuga vuba, ariko ifite ikipe kandi ikomeye, ariko ugasanga iyereka ishobora kuba ifite urubyiruko rugeze kuri 100,000, nta kipe irimo. Kaminuza y'u Rwanda hirya no hino cyokora good enough. Ubu ngubu twabonye amakoleji atandukanye, yaba ari koleji ikorera Huye, yaba ari koleji ngiyi ikorera hano Kigali za Kiye, yaba ari ya Busogo, zagaruye amakipe ziyashyira muri shampiyona muri divizio ya kabiri na MIPRC, nayo umuntu yayashimira cyane. Hanyuma ubwo twifuza ko n'andi makaminuza yaza, hanyuma kuko burya abana iyo barangije secondaire bakajya muri kaminuza bagakomeza gukina, ubundi buryo nibwo baba barimo gukora carrière etape, nibwo bazamura neza. Ariko iyo habaye iyo gap, iyo habaye iriya gap, akaburaho akomereza gukina cyane cyane kuko aba yamenyereye kwiga akina, akaba wenda usanga ari ibintu bifasha. Ariko ubwo dufite icyo kibazo cya cy'ibintu bitari institutionalized, ukaza kuzana n'ikindi kintu na gap ikomeye y'amakaminuza atari muri volleyball rwose. Rero tugiye kugushimira rwose ku kiganiro twagiranye, kandi wakoze kuza. Gusa nari mbonye akabazo wenda wa Jeff kuri tekinika nyemereye nkakubaze, ati se ko development yaba nziza atabatoza barahari, iyo umuntu abajije akabazo ujibona nk'ikipe y'igihugu yasohotse ari igihe twumva ngo umutoza umwe yajyanye n'ama ekipe yo mu byiciro bitandukanye ari kuyatoza yose, hari ibyo mutekereza wenda kwagura ubushobozi bw'abatoza ndetse no kubagira benshi? Nibyo rwose, nibyo, arakoze cyane kubaza icyo kibazo. Abatoza turabafite, ariko buriya twagiye tugira navuga ngo ibibazo nta kwita ko ari bibi, ariko murabizi ko volleyball yakinwe n'abantu mu mashuri yaba ayisumbuye cyangwa za kaminuza, noneho tukagira abatoza beza ariko nabo bari muri ibyo bari mu mashuri bakarangiza bagakomeza gukora muri ibyo rimwe na rimwe, noneho inshingano babona nyuma yo kurangiza amashuri ntizibaha umwanya wo gukomeza imirimo yabo y'ubutoza. Ndaza kubaha urugero, dufite abatoza bo ku rwego rwa kabiri bakomeye rwego national, dufata urugero nka ambasaderi Kabaranga ya Karabaranga, ubu ngubu ni ambasaderi muri Senegal, ntabwo yabasha kuza gutoza. Dr Ryambabaje Alexandre arimo gukorera hanze, ntibyakunda. Lieutenant Colonel Patrice Rugambwa dukunze kwita Majimaji ni bamwe mu batoza bakomeye twagize kandi bari ku rwego rwo hejuru, ariko ntabwo twavuga ngo niba reka izo nshingano baze gutoza. Gusa icyo dukora ni uko buri mwaka dukomeza kugenda twongera umubare w'abatoza bari karifiye, baba ari abo ku rwego rwa mbere. Nk'ubu umwaka ushize twagize abatoza 35 babonye seritifika yo ku rwego rwa mbere, ubwo nabo n'uyu mwaka nuko hajemo Covid twari dufite nuza session yo guhugura abatoza bo ku rwego rwa mbere kugira ngo abo ku rwego rwa kabiri twifatanyijemo na FIVB, bizakomeza kugenda bizamuka good enough. Ubu noneho twageze ku rwego dufite noneho na instructeur w'abatoza aviateur, ubu ngubu rwose yemewe na FIVB ku buryo ashobora gutoza kwigisha abatoza bacu. Ni ibintu byiza cyane, ndetse muri gahunda dufite tuganira n'abaterankunga batandukanye, abafatanyabikorwa batandukanye, cyane cyane abafatanyabikorwa bo mu mahanga, turimo turaganira kuri partnership n'Ubuholandi, turimo turaganira kuri partnership na Maroc, ku buryo abatoza bacu
bajya bajya gukora ya masitaje bajya bajya gukora ya masitaje hanyuma tukareba ko twagira abatoza ba local bigi babizi neza kandi rwose twumva bizakunda ngarutse kubijyanye na development kugeza uyu munsi abatoza bo kufasha abana batoya kuzamuka muri volleyball bo barahari turabafite bahagije urakoze cyane rero reka dushimire nabari badukurikiranye nyine dushimire nyamabanga so mbona ko ibyo babajije ni nibyo ajya asubiza cyane tugushimire cyane murakoze cyane muri BTN rwose ubundi reka kwisanga cyane kandi tunabatumiranekereza ko muzongera mukita bakarame rwose tuzita bakarame kandi namwe nitubatuma ngo muze tubabwire tubereke ibyo turi gukora tuzitaba rwose kuko ibiro bimaze kongera kugaruka ari byinshi abanyarwanda bishimiye volleyball ndakomeza tugushimire gahunda za BTN TV zikomeze mukomeze mugubwe neza cyane.